twongeye kusuhuza abakurikiye channel yacu. Uyu munsi turi kumwe n'umuhanzi arabibwira nawe ni umuntu mukuru. Atubwire n'icyo atuzaniye ni agahunda yiwe ni umuhanzi asanzwe aririmba. Reka tumuhereze umwanya atubwire n'ibindi turakomeza tubikurikizaho nyuma yo kumva uwo ari we n'icyo bagamije. Kuzi. Murakoze cyane ushinze gahunda y'ikiganiro ngenda umuhanzi w'indirimbo nyarwanda yitwa Ryumugabe Muhinde Wilaris Kemba Inyamajwi Metre Mboni System. Ntabwo ari menshi cyane amazina umuhanzi w'umwuga muri make. Nkaba mfite gahunda yo gukora indirimbo acurangira abantu bose bo mu Rwanda indirimbo gakondo nyarwanda, kandi nkongera nkacuranga indirimbo ku isi hose icyo bita igisopi. Za ndirimbo za kera cyane bita karatunyuze cyangwa karahanyuze n'icyo ngiye kujya nkoresha umunsi ku munsi. Muzajya munkurikirana kuri channel yanjye kuri YouTube nitwa Ryumugabe Muhinde Wilaris ituzibona. Hari n'izisanzweho muzazisangamo nk'uko ayo mazina nyavuze, muzasanga mu ndirimbo yitwa Inzira Ndende kuri iyo channel muzajya muzayisanga muzabyumva. Harimo ikivugo cyabyo. Murakoze. Yarakoze Ryumugabe. Ikibazo nari mfite nashaka kubaza niba mu buzima busanzwe wari usanzwe uririmba cyangwa se uri mushya mu muziki. Ese niba uri mushya udafite izihe gahunda nimba uri usanzwe uririmba twakubona kuzi imbuga nkoranyambaga zawe zose? Ni nk'umuhanzi ugiye kuza kudukorera ibintu cyangwa se twagushakira hehe byihuse kurusha ahandi? Murakoze. Nanone nsanzwe ndi umuhanzi kuva mu mwaka w'2001 ari umuhanzi rwose natangiye nabikundaga cyane nkiri mutoya ndanabikoranye ku buryo ngiye kuzabisaza. Aba rero nshaka kubakorera indirimbo nyinshi cyane nanabataramira kuko mbisanzwe mbikoramo. Niyo mpamvu nakoreze ino ndirimbo ya MTN narayikunze cyane. MTN ndayikunda kuko dushyize mu buzima bworoheje, buri wese ubona ko mu buzima tudafite ikoranabuhanga itugezaho ntacyo twageraho. Ubuzima bwacu bushingiye niyo mpamvu ndi kumwe nayo kugira ngo mbese abantu bishime bumve ko turi kumwe na MTN. Kuririmba byo ni umurage wanjye ibintu navukanye. Urakoze. Nanone ikindi kibazo gikurikiraho twibazaga niba ari kuri YouTube channel yawe hari indirimbo se zingahe kugira ngo n'abadukurikiye bamenye indirimbo bashobora kujya gushaka? Se bayishakira hehe amazina yayo yose yuzuye ku buryo gukora bizi YouTube byatumye arangira amazina basa? Yitwa ngo iki? Hari indirimbo zingahe? Ese ututeganyirije iki kuduhereza ibintu ku buryo nyine umuntu ukurikirana YouTube channel yawe nk'umuhanzi atazaza yicwa n'irungu? Murakoze cyane. Kuri YouTube channel nitwa Ryumugabe Muhinde Wilaris usangaho indirimbo yitwa Inzira Ndende, Ubushishozi, Umurimo, Veneranda, Igihe, Impanuro z'abana n'ababyeyi n'izindi. Muzagenda muzibonaho kuko nteganya kuzakora n'izindi kuko bitewe n'amikoro bituma nyine umuntu agenda buke buke, ariko habonetse amikoro indirimbo zo zirahari nyinshi cyane n'igitabo cyuzuye. Ni make ni nka dictionnaire rwose indirimbo zirahari. Niyo mpamvu rero nshaka no kuzajya mbataramira ku ndirimbo za karahanyuze kuko zose ndazikora live. Muzajya muzibona kuko ngiye kujya nzibasunikira ngo muzajya kwicwa n'irungu. Murakoze. Ese atari kuri YouTube channel n'ahandi hantu? Kuko nk'uko tubwiye ukora indirimbo za karahanyuze, hari abantu bataramira ahantu hagiye hatandukanye, atari kuri YouTube channel n'ahandi hantu umuntu yagushakira cyangwa se nimero yagushakiraho ku buryo ubaye ari nk'ahantu wataramiye nyine ashobora kukubona byoroshye akaba yaza kugushyigikira? Iyi nomero banshakiraho kugira ngo mboneke nkunda gukora mu bukwe ndirimbamo. Nomero banshakiraho ni 07/8/28/12/18. 07/8/28/12/18. Iyindi iyo ngitemeye ni 07/8/18/35/65. Murakoze cyane. Namwe murakoze, ndabashimiye.